kubasuhuza muri kumwe na Dr. Aristarike Muganga. Uyu munsi ngiye kubaganiriza ku kibazo abantu benshi bagiye bambazaho kijyanye no gukuramo inda. Kuki hari inda nyinshi zivanamo umuntu atanabishakaga? Abantu benshi bagiye banabiteramo urwenya ngo abazishaka si bo bazibona, ahubwo umuntu batenda atabishaka akaba ari ujya kuyikuramo ku bushake. Kubera iki hari inda zivamo mu buryo butunguranye umuntu atabishaka? Ibyo rero nibyo njya kugusobanura muri kino kiganiro kigufiya. Hagataho ibuka gukanda subscribe kugira ngo ikiganiro cyose mpoze uzajye uhita ukibona nta gutinda. Ubushakashatsi bwagaragaje yuko 30% by'inda abantu basama, cyangwa se 1/3 cy'inda zose abantu basama zivamo umuntu ataragera n'igihe cyo gusubira mu mihango. Bisobanura ngo hari abantu benshi basama ariko inda zabo zikavamo n'imihango yindi itaragera, ataranamenya yuko atwite. Ni ukuvuga ngo 1/3 cy'inda abantu basama zivamo bari bataranamenya yuko batwite. Ibyo nibyo bizatuma umuntu umwe ashobora kugira gutya, akaba yarakoze imibonano mu gihe cy'uburumbuke, akaba yaratangiye kumva utuntu tw'utumenyetso tw'uko atwite, akanakora test de grossesse wenda agasanga inda irimo, ariko yajya muri ekografi bakamubwira ati reka nta nda ufite. Bisobanura ngo ya nda yarasamye ariko ihita yivanamo n'igihe cyo kumenya yuko utwite kitaragera, utaranabura imihango. Icyo gihe iyo yanda ivuyemo biza bimeze nk'imihango n'ubundi, kandi akenshi bizira igihe n'ubundi imihango yagombaga kuzira, ugahita utekereza yuko ubwo ngubwo utigeze usama. Noneho 10%, noneho hagati y'icumi na 20% by'inda zivanamo, noneho zo zivanamo zitararenza amezi atatu. Mu mezi atatu ya mbere, ni ukuvuga ngo mu mezi atatu ya mbere nibwo inda nyinshi byibura mu bantu 10 basamye, umwe cyangwa babiri inda zabo zizavamo zitaragera amezi atatu. Byibura iyo inda igejeje ku mezi 3, 4, 5 iba yaramaze gufatisha, ku buryo ubushakashatsi buvuga yuko ku nda zirengeje amezi 5 byibura 1% ari bo ushobora gukuramo inda gusa. Ibyo rero nibyo bita bituma twibaza ngo kuki inda zikunda kuvamo muri ayo mezi 3 ya mbere, kuki inda z'amezi 2, inda z'ukwezi kumwe zivamo kenshi kurusha inda zikuze. Impamvu iroroshye. Buriya uko umubiri wacu ukozwe ku buryo buri kuri gahunda itangaje, ku buryo iyo umuntu asamye umubiri ubwawo uhita udetekta ukamenya niba iryo gi risamwe nta kibazo rifite. Iyo harimo erreur donc niba harimo nibigi ryikoze ku buryo hazamo ibibazo bishobora gutuma umwana atabaho cyangwa atavuka, iryo gi rihita ryivanamo indi gahita ivamo nta ruhare ubigizemo utanabitekereje. Ni ibintu byikora nk'uko ushobora kujya kubona ukabona umumama abyaye umwana udafite ukuboko, abyaye umwana udafite ijisho, abyaye umwana udafite ukuguru. Ibyo bibaho. Ni ukuvuga ngo ni bwa bumuga buba bwarabereye mu nda ariko noneho budashobora guhagarika ubuzima bw'umwana. Ariko ntabwo ushobora kubyara umwana udafite umutima, ntabwo ushobora kubyara umwana udafite ibihaha. Ni ukuvuga ngo niba mu kwikora kw'igi ibihaha bitaje cyangwa se umutima ntiwikore, inda ubwayo ihita imenya ko iryo gi ritazavamo umwana ukaryera imena. Ni uko nguko ubuzima bumeze, ni uko nguko ibintu bikozwe, ni iyo gahunda umubiri wacu ugenderaho. Ndakeka ko noneho utangiye kugira ide y'impamvu ishobora gutuma inda yawe ivamo. Reka noneho twinjire mu mpamvu nyirizina, twinjire muri detail. Ikintu cya mbere gishobora gutuma umuntu akuramo inda atabishaka nibyo bita chromosomal abnormalities. Chromosomal abnormalities ni ukuvuga ngo ni amayereri cyangwa se amakosa yabaye mu ihuzwa ry'amakromosome cyangwa se mu ihuzwa ry'ingirabuzima fatizo zigomba kurema umwana. Iyo habayemo amakosa, iyo habayemo ikibazo, umubiri urabimenya ugakuramo iyo nda. Ni ukuvuga ngo umuntu aba afite ingirabuzima fatizo zirimo ubwoko bwa chromosome 26 ariko zigiye ari ebyiri ebyiri, zifatanye ari ebyiri ebyiri. Noneho mu ntangangabo
haba harimo igice, haba harimo kromosome 26 ariko ari igice zigiye ari imwe imwe. Mu ntangangore hakaba harimo kromosome 26 ariko zigiye ari igice ari imwe imwe. None intangangore ihuye n'intangangabo bigakora umwana, kromosome ya mbere y'umugabo ihura na kromosome ya mbere y'umugore bigakora double nyine, bigakora ebyiri. Iya kabiri igahura n'iya kabiri, ya gatatu igahura n'iya gatatu. Buri kromosome ibifite ibyishinzwe kuzakora mu mubiri. Hari kromosome ishinzwe kuzatunganya ubwonko, hari kromosome ishinzwe kuzarema amaso yawe niba uzagira amaso manini cyangwa matoya, hari kromosome zishinzwe kuzarema ibitsike, hari kromosome zishinzwe kuzarema inzara, aho uzavuga ngo umuntu afite inzara nk'izase cyangwa nk'iza mama we, hari kromosome zishinzwe kuzarema amara, ibihaha, umutima. Donc buri kromosome ibigiye ifite ibintu byinshi ikora. Kromosome ibigiye nayo irimo uduce dutoya bita amajene. Ni ukuvuga ngo kromosome imwe iba ishobora kuba ifite gene nka 20 cyangwa 30, buri gene ikaba ifite ikizagenda mu buryo bwawe, ari byo bavuga ngo ibikuranga cyangwa se bizaba bikuranga, bakabyita ngo ni genetique. Genetique bisobanura ngo biri muri ya majene ari muri kromosome zigize ubuzima bwawe. Impamvu mbisobanuye rero ni iyi, nuko hari igihe kromosome zihura ariko zigahura nabi cyangwa se zigahura mu kavuyo. Izo erreur cyangwa se ayo makosa cyangwa se izo accident zishobora kubaho mu guhura kw'intangangabo n'intangangore, iyo bikoze ikintu gishobora gutuma ubuzima bw'umwana budakomeza kubaho, umubiri ubwawe urabimenya, ibyogi ukaryera imina. Bisobanura ngo hari ibintu bitatu bishobora kuba ngiye kubasobanurira bigatuma inda yawe ivamo. Hari igihe uzajya kwa muganga bakakubwira ngo wagize icyo bita blighted ovum. Blighted ovum ni ukuvuga ngo bagucishije muri ecography basanze sac cyangwa se ka gafuka umwana agomba kuba arimo gahari, ariko nta mwana wirembye mo imbere. Donc ibikikije umwana, ingobyi, ibiki byagombye kuba bimukikije byariremye, ariko umwana nta wurimo. Bamwe baravuga ngo ni igi ry'iriburi, abandi bakagira ukuntu babyita mu Kinyarwanda, ariko ni blighted ovum. Iyo umwana atabashije kwirema, icyo gihe inda igomba kuvamo. Kandi akenshi igitera iyo blighted ovum ni izo abnormalite n'ayo makosa yabaye mu ihura ry'intangangabo n'intangangore. Icya kabiri hari icyo bita molar pregnancy. Molar pregnancy mu Kinyarwanda njya numva babyita mu nda y'urubura. Ni ukuvuga ngo intangangabo ihura n'intangangore bigakora igi, ariko hakabamo amakosa atuma mu gukura kwa ya ntanga kwa rya girivutse rikura mu kavuyo. Ni ukuvuga ngo kromosome igenga kromosome yakabaye igenga orere igira izagenderaho rikura, ntabwo iba yarakoze neza, noneho bigakura mu kavuyo bigatanga ikintu kitari umwana, kitari ikibyimba, mbese ikintu kiri aho cy'akavuyo. Iyo bagucishije muri ecography barabibona, bakabona akenshi molar pregnancy yo inakura vuba, usanga inda iri kwihuta mu buryo budasanzwe, ariko noneho ikimenyetso cya mbere gikunda kuba ni ugutangira kuyiviraho muri ayo mezi nyine abiri ya mbere cyangwa se ukwezi kwa mbere. Iyo bagucishije muri ecography bakabona nta mwana bari kubona, ahubwo barabona ibintu by'akavuyo nyine biri aho ngaho, babyita molar pregnancy. Iyo nayo iba ari inda itarabashije gukura igomba kuvamo. Noneho hakaba n'icyo bita incomplete mole. Ni nka molar pregnancy ariko y'ubundi bwoko, yo itari isa naho iri kuri gahunda. Icyo gihe intangangore ihura n'intangangabo, noneho igira ikikora, ingobyi ikikora, umwana agatangira gukura, ariko yagera hagati wenda nko ku kwezi kumwe cyangwa se mu byumweru bingahe, wa mwana agahagararaho ntakomeze gukura. Dufate urugero wenda ni nka kromosome yakagombye kugena kugutera k'umutima itarakoze neza, umwana arikora agakura akigabagabanya agakora ingingo zose, ariko byagera cya gihe umutima ugomba gutangira gutera ntutere. Icyo gihe niba gucisha muri ecography bazabonamo umwana wikoze mutoya, ariko
umwana bari kubona icya mbere umutima uzaba udatera kuko nyine inda iba yarahagaze gukura ntabwo aba ari muzima. Icya kabiri iyo bapimye igihe afite baba babona kidahuje n'icyo yakabaye afite. Umwana yakabaye afite amezi abiri ariko bari gupima bakabona aracyafite ukwezi kumwe kandi hashize amezi abiri usamye kandi noneho n'umutima we ntabwo uri gutera. Icyo gihe iba ari incomplete mode nabwo cyangwa se mu kiganga bagakunda kubyita arrested pregnancy, iyo nda nayo iba igomba kuvamo. Kimwe mu bimenyetso rero biranga ko inda ishaka kuvamo harimo ko utangira kumva utameze neza mu nda. Abantu bose basamye bashobora kuribwa mu nda mu gihe runaka, ariko iyo inda ishaka kuvamo gura babara kabisa bikabije kandi mu nda yo hasi, noneho ugatangira no kuyiviraho. Akenshi umuntu wese usamye nyuma y'ibyumweru bibiri usamye ushobora kubona udutonyanga dukeya kuri suve. Ibyo ni ibintu bisanzwe, ariko iyo twa dutonyanga tubaye twinshi ukaba ushobora kwambara padi cyangwa se ugahindura, icyo gihe biba bitangiye kuba ikibazo gikomeye. Uba ugomba kujya kwa muganga bakareba niba inda yawe ikiri nzima cyangwa se atari nzima. Ikindi rero hari n'igihe noneho utangira kuva nyakuva ukava amaraso menshi, iyo uviriye ku nda uba ugomba kujya kwa muganga. Ikintu cya mbere bazareba ni ukumenya, ni ukureba niba koko umwana yarabaye muzima cyangwa se atari muzima. Ariko noneho nkabibutsa yuko inda yose itarageza amezi atatu iba ishobora kuvamo isaha n'isaha, kuko nibwo umubiri urimo uragenda uremarema ingingo. Ubwo rero iyo ziremye nabi inda ivamo nta kundi byagenda. Noneho ikindi cya kabiri gihumuriza ni uko zino chromosome abnormalities zituma zino nda zitarageza amezi atatu zivamo, izi chromosome abnormalities ntabwo ari ibintu bihora byisubiramo. Uyu munsi ndishobora kuvamo ikivanamo, ariko iy'ubuta ntabwo biba bisobanura ko iy'ubutaha nayo izavamo. Ikindi rero tuzirikana ahubwo ni uko ibyago byo kuba wagira chromosome abnormalities bigenda byiyongera uko imyaka yawe nayo yiyongera. Niyo mpamvu babwira abantu ngo niba ushaka kubyara, imyaka myiza yo kubyara ni igihe utararenze imyaka 35. Kubera iki? Ubushakashatsi bwagaragaje yuko umuntu utarageza imyaka 35, kuvuga ngo abantu bari mu myaka 25 kugeza kuri 35, abo ngabo amahirwe y'uko inda yabo iba ishobora kuvamo mu mezi atatu ya mbere ni 10%. Ni ukuvuga ngo umwe mu bantu 10 inda zizavamo. Ariko noneho iyo urengeje imyaka 35, noneho amahirwe abazamutse ageze kuri 20%. Ni ukuvuga ngo mu bantu 10 barengeje imyaka 35 basamye, babiri noneho bo bazakuramo inda, mu gihe babandi bakiri batoya umwe gusa uzayikuramo. Noneho iyo warengeje imyaka 45, ubwo rero kunda usamye ufite imyaka 45, amahirwe arazamuka akagera hagati ya 30% na 40%. Ni ukuvuga ngo mu bantu 10 basamye bafite imyaka 45, byibura hafi abantu 3 cyangwa 4 inda zabo zizavamo. Noneho reka turebe zimwe mu mpamvu zishobora gutuma inda zivamo, ariko noneho zo zidafitanye isano n'ano chromosome abnormalities. Kandi noneho izi mpamvu zindi akenshi nizo zituma wenda umuntu akuramo inda ariko zikajya zihora zivamo kenshi. Izindi mpamvu zishobora gutuma inda ivamo harimo ama infection mu gitsina. Buriya niba ukunda kurwara ama infection ukaba uteganya gutwita, rwose banza wivuza ama infection, kuko ama infection atandukanye ashobora gutuma inda ivamo. Ni ukuvuga ngo ari ama infection ashobora kwangiza umwana uri mu nda mu gihe inda yari itaragera amezi atatu, muri cya gihe imyanya y'umubiri bikirimo kwikora bikaba byatuma inda ivamo. Noneho ikibabaje kuri ibi ngibi ni uko ama infection uramutse utayavuje n'ubundi n'indi uzasama nayo izavamo. Kimwe mu bishobora gutuma inda zivamo kenshi ni ama infection. Icya kabiri ni ibibazo biri muri nyababyeyi ubwayo, uburyo nyababyeyi iteye. Hari igihe usanga umuntu afite ibibyimba muri nyababyeyi, ibyo bita myome cyangwa se ama kiste, ibyo bita ovarian cyst, cyangwa se arwaye indwara zifata muri nyababyeyi imbere, ibyo bita endometriose. Ibyo byose bishobora gutuma inda ivamo, kandi noneho n'indo usamye ubutaha nayo ikavamo, n'indo usamye ubutaha nayo ikavamo. Kubera iki? Kubera yuko nyababyeyi iba itameze neza. Icyo gihe iyo basanze ufite kimwe muri ibyo bibazo barakuvura, niba ufite ibibyimba barakubaga bakabanza bakabivanamo, noneho ukazabona
usama nyuma kuko aba ari byo bituma nyine yanda idakura. Ikindi gishobora kubitera ni inkondo y'umura cervix. Inkondo y'umura ishobora kuba ifungutse cyane uburyo umuntu asama inda aho kugira ngo igumemo igahita ivamo kubera iki, kubera ko inkondo y'umura yawe yoroshye cyangwa se ifungutse. Akenshi ariko iyo ari ikibazo cy'inkondo y'umura, inda kenshi zivamo zigiye imbere ho gato, ntabwo ziva mu mezi atatu ya mbere. Usanga ari nk'inda z'amezi atanu, inda z'amezi ane, atanu, gutyo arizo zivamo kubera ko arizo ziba zitangiye kugira uburemere, noneho ntizibashe guhama hejuru muri nyababyeyi zigasohoka kubera ibyo bita incompetent cervix. Ikindi gishobora gutera inda kuvamo ni indwara zindi umuntu aba arwaye, cyane cyane diyabete. Diyabete buriya ni indwara ishobora gutuma umuntu ahora akuramo inda kenshi, ariko iyo itari kontrole, iyo utivuza. Iyo urwaye diyabete ukaba ufata imiti neza nta kibazo, ariko urwaye diyabete ukaba utabizi cyangwa se ufata imiti nabi, isukari yawe ihora hejuru. Umwana iyo yikoze kubera ya sukari iri mu maraso itameze neza, byanze bikunze hazamo amaherere. Hari na tiroide, hari indwara z'impyiko, hari indwara zimwe na zimwe z'umwijima, hari indwara umuntu ashobora kurwara zigatuma inda zizajya zivanamo kenshi. Ikindi hari n'indwara bita autoimmune disease. Autoimmune disease ni indwara zituma umubiri usa n'uhangana n'ibiwugize ubwawe, biba bimeze nk'amarereje. Nk'uko umuntu yagira arereje ku nda ye ubwe, wasama umubiri ugahita urwanya iryo gi kubera yuko ubona ko ari ikintu kidasanzwe mu mubiri, umubiri ukagikuramo. Izo zo ziranagorana kuzivura, ariko nazo zibaho. Hari igihe rwose umuntu ashobora kudasama bitewe n'uko umubiri we utemera yuko agira ikindi kintu kiba muri iterisi yiwe. Ibyo ni byo bita autoimmune disease. Ibindi rero ni imyitwarire. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu banywa inzoga nyinshi, bamwe bazinywa kabisa cyane, umudamu unywa inzoga nyinshi cyane, umudamu unywa itabi cyane, imiti imwe n'imwe harimo n'imiti ya Kinyarwanda, bishobora gutuma inda ivamo. Ntabwo ari buri gihe ariko birashoboka, hari amahirwe menshi yuko inda ishobora kuvamo kurusha utabikoresha. Ubwo rero izo ni zimwe mu mpamvu zishobora gutuma inda zivanamo. Abenshi mwagiye mubimbaza kuki umuntu ashobora kujya kubona akabona inda yivanyemo kandi nta ruhare yabigizemo. Nizere ko rero ibisobanuro mbahaye bisa nk'aho bigaragara. Niba hari ikibazo gihari, wenda twazongera tugakora ikindi kiganiro tukinjira muri detaye kurushaho, cyane cyane ku bijyanye na biriya by'ama chromosome abnormalities. Ndabizi ko bikomeye kubyumva, ariko ni byiza kumenya gusobanukirwa n'ubuzima n'ibintu bishobora kukubaho. Mwakoze. Yari Dr. Aristarike Muganga, naho ubutaha.